Hello guys, noneho ubu tugiye kukwereka ukuntu wareba amanota y'ikizamini cya Leta ku bantu bari bageze senior six nonaha aka kanya. Wowe icyo ukora, nimba utari wakora subscribe kuri iyi channel, kora subscribe, ubundi ukande ku nzogera, ubundi sharinge video kugira ngo abantu bose babashe kubona uburyo ki bakoramo cyangwa se barebamo amanota bageze mu kizamini cya Leta. Wowe uragenda kuri YouTube, kuri channel ya ICT Rwanda, urebe video yanditseho "Reba amanota yawe wageze mu kizamini cya Leta". Ugende muri description urebemo link, urabonamo link ebyiri, hari iya primaire ndetse n'iya segonderi, urahita ukanda kwa segonderi kugira ngo ubashe kubona amanota y'iki kizamini cya Leta. Urabigenza gute? Reka dutangire kugira ngo urebe step by step uko biri buze kugenda. Nanone urareba muri description y'iyi video, naho link turayishyiramo kugira ngo bitaza kurute kukugora. Nk'ibisanzwe uragenda kuri YouTube wandikemo ICT Rwanda, then urahita ubona iyi ngiyi ifite ikirango cy'igihugu, urahita ubona iyi video yanditseho "Reba amanota yawe wagize mu kizamini cya Leta", uyiplayinge, okay. Numara kuyikina urahita ukanda hano handitse more, urahita ukanda hano handitse more, bahita bakujyana hehe? Bahita bakujyana, urahita ubona izi link ebyiri, urahita ukanda kuri link ya kabiri, okay. Ntiwategereza gatoya, bahita bakujyana ahantu hameze hatya. Uri kubona tayari twageze kuri fomu tugomba kureberaho amanota. Uri kubona hano dufite ordinary level, tukagira na advanced level. Turahita dukanda gutya, noneho icyo uri bukore wowe hano hambere urashyiramo index number, nimero nyine wakoreyeho ikizamini, noneho hano ha kabiri urahita ushyiramo nimero yawe y'indangamuntu. Reka tubikore turebe, reka turebe code, turebe code tugize ute tugiye gushyiramo, okay. Aha badusabye kugira ute? Gushyiramo code. Okay, code ni iyi ngiyi, noneho hano ha kabiri turashyiramo nimero y'iki? Y'indangamuntu, kugira ngo tubashe kubona amanota. Nyuma yaho noneho ikindi ukora, urahita uza ukanda hano handitse get results. Okay, uri kubona amanota ako kanya agira ate? Ahita aza bitagoye ndetse nta n'ikibazo kigize ute kibayemo. So guys, nimba iyi video hari icyo igufashije, yisharinge ku bandi bantu bagiye batandukanye kugira ngo babashe kugira ute? Babashe kubona amanota yabo bagize mu kizamini cya Leta. So reka tubane muri video iza gukurikira.